Peace Media irarenze, niyizamura abantu ba talent show. Wala reka. Peace Media irarenze, nta muntu wayigaya kuko twese turayemera. Nta muntu wayivuga nabi, we wayivuga nabi nta. Tamo nawe tamo. Peace Media ubundi ikintu tuyiziho ni ukwandika ku mipira cyangwa se bakakwandikira ibyapa bikakwamariza. Ubundi Peace Media ikintu nyewe nyiziho, nyiziho gutunganya amafoto, kwandika ku mipira, nkaba nyiziho kugira nyine gukora banderole. Abandi ikindi muyizo ni iki? Peace Media icyo nyiziho, Peace Media igera ahantu mu kirori, icyo kirori kigashyuha. Peace Media bakora ibyapa byamamaza, nicyo ngicyo nyiziho. Abandi? Media ikintu nyiziho ni uko itunganya indirimbo, noneho ba bantu bari kwinjira nyine mu muziki bakabinjizamo neza cyane. Bafite n'utundi tuntu bakora hirya. Ikindi kintu nzi kuri Peace Media, Nyakarambi. Peace Media nziho ko bazamura impano z'abantu, talent show. Talent show. Ikindi nzi kuri Peace Media, nawe kivuge nta kibazo. Peace Kivuge Media niba. njye ikintu nyiziho, Peace Media ni ya yindi, ni ya team iri high uri hariya mu gikari munsi ya MTN hariya Nyakarambi. Nzi n'umuproducer Bacuruza wabo, n'udupira. urumva? Bacuruza n'imipira yanditseho. Bandika ku mipira. Bandika ku mipira, bagakora banderole, nyine banderole ni bya bintu nyine byo ku byapa. Uje bakorera no ku kirango. Nta nubwo ari no kuririmba gusa bakora, hari n'udukarati, utuntu tujyane na jodo bakora, utuntu tujyanye na comedy, ibintu byinshi cyane. Mugane Peace Media ibafashe, ibatunganyirize amafoto, ibandikire ibyapa mwamamaze, yewa ibandikire ku mipira. Ye Peace Media nayimenyeye ahantu bita Kirehe Gahara. Mwidagaza. Byari byagenze bite? Wayimenye ute? Kuri talent show. Kirehe Gahara. Hari wari uhari? Wabibonye ute? Wowe wabibonye ute niba wari uhari? Ukuntu nabibonye, nabonye nyine Peace Media Empire irenze cyane. Noneho mu bintu byo kuzamura abahanzi bashyashya ni utuntu tuba tumeze neza cyane. Wewe wakubaza YouTube yawo yanditseho ngo iki? YouTube ya Peace Media ni iyi? Peace Media Empire. Peace Media, aha. Empire. Ujyayo kuri YouTube ukandikamo www Peace Media Empire, yes. Aha. Noneho iyo ushaka no kubasura, iyo ushaka kubasura ubasanga hariya i Nyakarambi munsi y'igikari cya Airtel, ahantu hari Muri abahanzi? Kuri studio. Muri abahanzi, wabatungura mwahita mukubita akapera. Aha ngiye kubabwira muhite muhimba akaririmbo, amasegonda, buri muntu akaririmbo kamwe kamwe kavuga kuri Peace Media. Akaririmbo byibuze. Twagiye, turahera kuri wowe, uhita uhimba uko ubyumva. Peace Media ni YouTube ikora cyane ikandika ku mipira. Aha twagiye kuri wowe. Peace Media ni nziza cyane, idutunganyiriza amafoto n'amashusho tukabyemerekana, ubutishati yo yo yo. Aha, abandi? Peace Media irarenze, niyizamura abantu ba talent show. Wala reka. Peace Media irarenze, nta muntu wayigaya kuko twese turayemera. Nta muntu wayivuga nabi, we wayivuga nabi nta. Tamo nawe tamo. Peace Media ubundi ikintu tuyiziho ni ukwandika ku mipira cyangwa se bakakwandikira ibyapa bikakwamariza. Tamo tamo nawe musaza. Peace Media wowe uyiziho iki? Peace Media iratunganya. Ese wowe uyiziho iki? Jewe ikintu naba nyiziho, itunganya amafoto.